mu mujyi wa Kigali mwese amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ndi ibarushimwe biho ikikeve Christian ndaje kugira ngo tubane twarabibararikiye ku mbuga nkoranyambaga zacu mwagiye mubibona ko kuri ino saha tuzaba turi kumwe n'abatumirwa turi kurebera hamwe byinshi bitandukanye ariko by'umwihariko dufite insanganyamatsiko igira iti ubumwe bw'abanyafurika igisubizo cy'iterambere rirambye ry'Afurika dushaka cyangwa se Afurika twifuza nkeka ko buri wese akundi wabo buri wese akunda mu rugo niyo mpamvu tuvuga ngo ndi umunyarwanda dufatanyirize hamwe twubaka u Rwanda twifuza buri wese mu kazi ke aharanira iterambere rye ndetse n'irya mugenzi we bizatuma u Rwanda twifuza rugero kuri uyu munsi rero turi buze kurebera hamwe noneho Afurika twifuza Afurika dushaka na Afurika imeze gute birumvikana umugabane wa Afurika niwo wacu niho mu rugo niyo kavukire turi buze kurebera hamwe rero byinshi bitandukanye ntabwo ndi buze kuba ninge nyine mfite abatumirwa turi buze kubana turi kumwe na honorable Marie Mediatrice Izabiriza ni umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda turi buze kubana ari buze kudufasha gusobanukirwa byinshi biruseho honorable murakaza neza kuri BTN TV turi kumwe kandi na Dr. Mushayidi nawe ari buze kuza kudufasha byinshi birambuye gusobanukirwa Afurika hari imbere y'ubukoloni hakaba no muri iki gihe turimo cyanyuma y'ubukoloni ese Afurika kugeza kuri ubu ngubu ihagaze gute ibayeho ite kugira ngo twubake Afurika twifuza biraza gusaba iki ari buze kuza kudufasha rero kuza gusobanukirwa byinshi namwe muhayewe ikaze kuri BTN TV namwe rero aho muri hirya no hino reka mbifurize ikaze mbibutse ko muri buze kugira uruhare muri kino kiganiro mutanga ibitekerezo byanyu muciye kuri page yacu ya Facebook muciye kuri YouTube kino kiganiro kiriho ndetse muraza no guca kuri 07786685033 hanyuma muze kuduha ibitekerezo byanyu muri kino kiganiro ndagira ngo dutangira nemerere Dr. Mushayidi mubanze mudufashe tumenye tunasobanukirwe turi kuvuga ngo na Afurika turi gushaka kubaka ariko turebera hamwe uburyo dushobora kuba twakubaka iterambere ryayo rirambye kugeza kuri ubu ngubu wenda reka mere kuri icyo ngicyo mbere ko tujya kubindi iterambere rya Afurika kugeza kuri ubu mubona rihagaze rite murakoze cyane Keve iterambere ya Afurika kugeza ubu ngubu ntabwo rihagaze neza cyane ariko hari imbaraga nyinshi zirimo gukoreshwa na ibihugu bigize Afurika mu kugira ngo Afurika itere imbere nk'uko abanyafurika babyifuza kuko turacyafite ibibazo bitandukanye na Afurika ibibazo bijyanye n'imibereho y'Abanyafurika ibibazo byo kuba tutarihaza mu bidutunga ibibazo yuko ikivuza bigoranye hirya no hino muri Afurika ibibazo bijyanye n'amakimbirane n'intambara imihindagurikire y'ikirere hari ibibazo bihari byinshi bitukoma mu nkokora mu gutera imbere ariko nanone si ibibazo gusa kuko turacyafite n'amahirwe atandukanye turacyafite urubyiruko rwinshi muri Afurika rw'Abanyafurika rufite imbaraga turacyafite umutungo kamere yaba minos yaba ibiyaga dufite bitandukanye yaba n'abanyafurika ubwabo ni umutungo ukomeye turi mu nzira Afurika iri mu nzira zo kugenda yubakiraho ishyira hamwe kugira ngo iterambere rya Afurika twifuza kandi rirambye iterambere rirambye mu buryo bwo kuvuga ati imibereho y'abanyafurika uyu munsi ibigomba kubatunga n'ibibabeshaho bigomba kubatunga ariko bikazafasha n'abanyafurika bazaza badukurikiye cyangwa bazadukomoka naho kubaho Afurika iracyifuza iterambere rirambye rero murakoze cyane
Murakoze namwe kuri ubwo busobanuro wenda muduhaye kugeza kuri ubu ngubu aho iterambere rya Afurika rihagaze rikangaruke kuri honorable mediatrice ndagira ngo mutubwire noneho twari turi ku iterambere ariko reka tugaruke ku bumwe noneho tugaruke ku bumwe bw'Afurika twese nkeka ko buri munyarwanda aho ari ingaruka y'amacakubiri no kudashyira hamwe buri wese yaba yaramugezeho kugeza kuri ubu ngubu umuntu muri Afurika ubumwe buhagaze gute hanyuma munatubwire n'imbogamizi mubona bwagiye buhura nazo muri ino myaka ya vuba yego
cyaje kubisenya nuko gukora ndi bwaje abanya arabanyaburayi arabo mu yindi migabane baje gusa nkaho batwereka yuko bese nta gaciro dufite bakatwereka ko ibyiza ari byo nyamara batangiye baje bashaka no gusahura Afurika aho nyuma y'intambara zabo nk'iriya ntambara ya mbere y'isi yose itangira uburayi bwasenyaguritse noneho bakaza gushaka matière première cyangwa se iby'ibanze bazakoresha mu nganda zo kugira ngo bazibyutse bakaza kubishaka muri Afurika kugira ngo kandi babibone bagakoresha abanyafurika ku gahato ibyo byose rero ugasanga byatumye abanyafurika ka gaciro kabo bagenda bakamburwa nabo noneho naba abanyaburayi cyangwa se babandi bose baturutse ku yindi migabane bagashaka no kugira ngo baducengeze mu iby'iwabo ari uburezi bakumva ko tugomba kwiga iwabo noneho n'ibyo banakora bakumva ko nyine twebwe tugomba kuba isoko ryabo ku buryo ibyo ngibyo kugira ngo mu byo kutwigisha gukora ibyacu ibyo nabyo ugasanga ntabwo babiha agaciro ibyo rero byagiye bisa nk'aho abanyafurika ubwabo batiyumva yuko bafite izo mbaraga cyangwa se bafite ubwo bumenyi bwo kwihesha n'agaciro bumve ko bafite uwo umutungo Dr. amaze kuvuga ari agaciro ubwabo ko kumva ko bize bafite ubwo rubyiruko cyangwa se bafite abaturage ubwabo nabo bize bashobora kwihesha agaciro mu mugabane wabo aha rero nkaba mvuga nti uko kutihesha agaciro uko kutumva yuko ubwabo bafite umugabane bashobora gushyira hamwe bakawuteza imbere ibyo ngibyo byagiye bituma nyine ubwo bumwe akenshi bugenda busenyagurika ariko noneho abanyafurika nyuma y'ubwigenge bw'ibihugu bimwe na bimwe muri Afurika bamaze kwegerana bamaze kubona ko bashobora kwigobotora iyo ngoyi y'abakoloni batangiye kongera no kumva ko bashobora kwishyira hamwe muri zina za 1963 aho oyiwa organisation de l'unité africaine yashyizweho leta zikumva yuko noneho zigomba kwishyira hamwe kugira ngo zirwanye ubwo bukoloni barwanye apartheid nk'uko muri Afurika diside zari yari hari yarabayogoje mbese yarabasenyaguye uwo bashaka buhake ugasanga nyine iyo organisation bari bashyizeho bagatirika twishyira hamwe nkazayita nkaza nk'ibihugu bya Afurika dushaka uko twarwanya abantu bashaka kumenya kudusenya nuko yiwa nyine nayo yagiyeho icyo gihe bashakaga bwa bumwe bwa Afurika ariko nyuma muri za 1999 nibwo byaje kugaragara yuko nubwo icyo gihe barwanyaga ubukoloni bakarwanya za apartheid ariko abazungu na burya cyangwa se abumwe abakoloni bagenda bashakisha andi mayeri yose bagata abanyafurika bamaze kwishyira hamwe ariko reka dushake izindi bashyizeho iriya nkunda ya mondialisation cya kintu kivuze yego iriya mondialisation iriya globalisation noneho bakavuga bati noneho reka twebwe dushaka uko twishyira hamwe mu byerekeranye n'ubukungu tureba Afurika ahantu tuza uko nayo izikurayo aho rero nibwo na inite bavuga ko Union africaine muri 2002 nyine yashyizweho mu rwego rwa ofisiye reka tugite gutyo mu buryo bwemewe nyine aribwo 2002 yashyizweho kugira ngo noneho iruhande rw'uko twigobotoye abakoloni tukigobotora zira apartheid zikavaho ariko noneho hari intambara yerekeranye n'ubukungu Afurika igomba kurwana kugira ngo kandi izayirwane n'uko igomba gushyira hamwe ubwo bumwe rero mu kubwubaka navuga ngo burahari kuko uyu munsi na n'ubwo bumwe bw'Afurika iri africaine yashyizeho icyerekezo cy'imyaka 50 kugira ngo noneho bashyire bavuga bati tugiye kwihajira y'imyaka 50 2013 ubwo tugiye kwihajira y'imyaka 50 muri 2023 tuzaba twarageze kuri ibi ngibi muri ubwo bumwe bw'Afurika rero muri iyi agenda bihaye icyo nacyo ni ikimenyetso cyerekana ubumwe ikindi nanone ni uko mu kugenda bashakisha ubwo bumwe muri iryo terambere ry'ubukungu baraza tureka dushyireho n'isoko rusange murabyibuka yanama yaberaga Kigali mu kwezi 2018 kandi kandi muri koko hasinya amasezerano y'isoko rusange kugira ngo n'ibihugu bitangire ibyigwa uko bishobora guhahira ibyo byose rero ni byerekana ukuntu abayobozi b'ibihugu bya Afurika ubuyobozi bwa iri africaine buri gushakisha uko ibihugu bikwiriye kugumya guharanira ko ubwo bumwe bwa Afurika bukwiriye kubaho rero nkumva rwose ko byerekeranye n'ubumwe bwa Afurika burahari ariko imbogamizi
biracyahari. Warubigarutse uti kumbogamizi wenda ndagira ngo Dr. Mushaidi adufashe turacyabona ikibazo cy'imipaka. Imipaka ugasanga ibihugu biraturanye bihuje imipaka bihuje imbibi ariko ugasanga kugendanirana ni ikibazo. Ugasanga aho kugira ngo igihugu kigendane n'ikindi bituranye kiri kurenga kikajya gushaka ubushuti ku kindi. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri turacyabona kudeta z'urudaca hariherutse havubanga rwose muri gine ndetse n'ahandi ku buryo ubona ko ari ikibazo navuga yuko yavubahanga ubanza ariyo muri Sudani ku buryo ubona yuko icyo kibazo kigihari. Ibi bibazo byombi ni imyumvire n'ubukene biri guterwa n'iki aho usanga mu gihugu imbere kudeta mu bavandimwe baziranye ariko asanga none no mu bihugu bituranye naho ikibazo kiracyahari. Iki kibazo cyo kiri guterwa n'iki? Murakoze cyane. Sio ku cyo kibazo cy'imipaka cyangwa n'unganye mugenzi wanjye unareba mediatrice kuri ikintu cy'ubumwe. Ubundi iyi mipaka nayo ifite uburyo yishyira ubumwe bwa Afurika. Abakoloni bataraza abanyafurika bari babanye neza n'imipaka yari ihari nabwo yabuzaga abantu kugenderana gusabana guhahirana. So abazungu rero baje bakata Afurika ngira ngo muri ya Berlin conference barigabana barayikatakata. Bivuze ngo iyo byonyine byahise bitandukanya abantu byita ubumwe bwabo ariko n'abazungu bakoloni babyuriraho babihereza umwanya udakwiriye umwanya utari umwanya w'imipaka itari umwemerera w'abanyafurika ibyo bayibabanza bumve yuko imipaka mu myumvire y'abakorone n'imyumvire y'abanyafurika ni ibintu bibiri bitandukanye kuko iy'abakorone ibuza abantu kugirana iy'abanyafurika abantu barasabanaga nk'uko bisanzwe. So ariko ikibazo cy'imipaka cyaje gukoreshwa nabi nanone n'ubuyobozi bumwe muri Afurika utarebye icyo kintu ngo uvuze ngo ikibazo cy'umupaka nticyakubaze kibuza abantu guhahirana cyangwa kubana kugira ngo mujya muyibona hirya no hino umuntu kugira ngo yambuke ave ku mupaka umwe ajye mu kindi gihugu hagiyeho impapuro nyinshi hagiyeho amaviza hagiyeho ibyangombwa bitandukanye kugira amahirwe mu gihugu cyacu. Perezida wa Repubulika yashyize imbere cyane ku buryo abantu bafatanyije n'ibihugu bya Afurika cyane cyane muri East African Community ku buryo abantu bajya n'indangamuntu ushaka kuva ukajya muri Kenya ukava ukajya muri Tanzania bisa nk'aho byoroshye nubwo ku bihugu bimwe kubera ibibazo by'imiyoborere cyangwa ibibazo by'abanyagihugu kimwe kujya mu gihugu kimwe bakagirwa nabi bijyanye na politiki n'imiyoborere y'icyo gihugu byagiye bidakundira abanyafurika bamwe kugendana nk'uko bikwiriye. So rero icyo navugaga cy'umupaka cyo irimo gukoreshwa nabi ariko mu bitekerezo bihari muri African Union muri East African Community hari ibiganiro byinshi bigenda biba bituma abanyarwanda cyangwa abanyafurika bahahirana banagenderana. Kijyanye na hari ikindi warubaje kijyanye na kudeta tubona hagati noneho y'abanyagihugu buriya nk'uko na Evelyn Mediatrice yabivuze avuga abakorone bari nubwo twagize independence ariko imishinga y'abakorone mu nyungu igamije inyungu zabo mu miyoborere ya Afurika byarakomeje bivuze ngo hari aho ubona ukabona ahangaha ku isura urabona ubuyobozi bw'igihugu runaka cyangwa igice runaka ariko inyuma
hari imbaraga nyinshi z'abakoloni zigihari ibintu bya imperialism na neocolonialist projects z'icyahari so hari ibintu rizo kuri ta nyinshi zigenda ziba zikaba ariko ari umushinga wategura handuka ba ugashyirwa mu bikorwa muri iki gihugu ikindi ni ikintu kijyanye n'imiyoborere so imiyoborere itameze neza mu gihugu twaza tuvuga ati urubyiruko muri Afurika ni rwinshi igihugu kiyobowe nabi kitayobowe neza gukoresha urwo rubyiruko kwangiza igihugu cyabo biroroshye igihugu kitayobowe neza hari ibibazo by'inzara hari ibibazo byo kunanirwa kujya kwivuza hari ibibazo bibi by'amashuri hari ibibazo bituma abaturage batishimira leadership ita performinga ubwo burakari bimwe biri inyuma y'ibyo ngibyo so numva rero izo kudita uruhande rumwe ni projects z'abakoloni batagiye bakifite iyindi sura ariko baduba ikindi kiri noneho muri bya mu babayobozi badashyira imbere agaciro k'abaturage babo ku buryo babahereza ibyo bakeneye bafatanyije nabo babaheza agaciro bakwiriye so ugasanga rero birorohereza n'abafite abo bashaka gukoresha muri iki gihugu muri ibyo bihugu byose tutari twajya kure tutarajya kure reka ngume kuri wowe uvuze ikintu gikomeye cyo kuba ubukoloni bwarimutse batakidutwara badukubise batakidutwara turi kuri zangoyi ariko bakaba bari kudutwara mu mutwe niba nabyumvise neza ku buryo bajya hirya bagacura imigambi y'uburyo bashaka kutuyobora bakaza bakabutuyoboresha icyo kintu cyangwa ubwo bukoloni cyangwa icyo kibazo iyo mbogamizi turasabwa iki kugira ngo twigobotore icyo kintu uko gikomeye murakoze cyane turasabwa ibintu nka bitatu mbona by'ingenzi icya mbere hari ikintu nyakubahwa perezida wa repubulika ahora adukangurira ikintu cyo kwihesha agaciro ikintu cya dignity ikintu cyo kumva yuko yaba ibibazo yaba ibisubizo yaba iki mbere na mbere ari wowe igihe rero the Africans abanyafurika tuticaye kuri dashboard tuticaye ngo tuvuge ngo ibi ni ibibazo ngo tubishakire ibisubizo abandi baze batwunganya koko na wigira wenyine abantu barafatanya ariko ikintu cya mbere ni ikintu cyo kwisuzuma no kwishakamo igisubizo n'abanyafurika ikindi cya kabiri ubwo ni icyo ahanini ni ikijyanye na leadership ariko ikindi cya kabiri ni ikintu cyo gushyira hamwe ikintu cya integration ubona ngo mediatrice hari ikintu yavuze avuga ku kintu cy'ubumwe iyo abantu badashyize hamwe ngo barebe ibibahuza tugira amahirwe muri Afurika dufite amateka aturangamo dufite imico yenda guhura dufite indimi zenda guhura dufite byinshi biduhuza cyane twakubakira nubwo abazungu bitaborohera batatworohera kugira ngo twishyire hamwe ariko twishyize hamwe nk'uko dufite East African community nubwo nayo ifite imbogamizi zayo nabaha urugero rero ubundi igihugu cyacu n'ingabo zacu zijya gufasha muri Mozambique abanyamozambique n'u Rwanda bakishyira hamwe bakavuga ati dufite ikibazo mureke dufatanye tugikemure na Central Africa nuko n'ahantu hatandukanye nuko ni gute abanyafurika twakwishyira hamwe tukubakira kubiduhuzanye byinshi nabyo kiri ikintu bifite igisubizo gikomeye ikindi cya nyuma ariko ni ikintu cy'uburezi ikintu cy'uburezi wiga ntabwo kivugwa cyane nk'uko cyakavuzwe buriya abakoloni bajya kuza badusanze turi umurongo w'uburezi bwacu buri indiginasi buri bw'umwimerere baje
batuzana models cyangwa imitekerereze imamo y'imitekerereze itandukanye n'ibyo twari turimo basa nkaho badukati bagufunze dutangira gushingira ku iterambere ryacu imitekerereze itari yacu kandi bakoresha amafiyori zabo imigozi zabo ibintu bitandukanye noneho muri icyo gihe n'abakoroni nabo basa nkaho Afurika igiye kuba nka labo laboratori yo gupayirotinga iyo mitekerereze muribuka twigeze kugira ibintu bya structure adjustment program by'iterambere haze biriya byo gukora imyenda bajyaho babyitaga goa bisa nkaho bidakunze barabisabotaginga ibihugu bijya kwikorera yayo ati mutabikora katubaye cyaguwa mu gihugu cyacu kuri ya ndangagaciro no na dignity bitabakundiye babazana uburezi bwabo butuzana justice system zitandukanye babanaho gacaca babanaho abunzi babanaho homegro ibisubizo byacu biri indigna biri roko kuri twebwe so numva rero kugira ngo ibintu bikemuke kimwe hari ibyo bya leadership hari n'icyo cya integration iyo diversity yacu tukayimanaginga neza nk'abanyafurika the beauty of diversity tukayibyaza umusaruro umwanya wo kugira ngo itwitanishe ibunganishe hamwe n'icyo cya nyuma cyo ku kwishakamo ubusubizo duciye mu burezi bw'imwe ufite umurongo atari byinshi bakwandikira akaba ari byo bikurikiza murakoze cyane abantu muri guhamagara mube mwohereza ubutumwa kuko turaje dufungure telefone mu kanya gatoya kugira ngo tunakire bimwe mu bitekerezo byanyu hanyuma warukomuje ku kintu cy'abayobozi cyangwa se cy'imiyoborere dufite wenda hari bamwe mu baturage mwahoze mubigaruka mubwira muti hajye ubutazi ibijyanye n'imipaka nta n'ikintu kinini nashaka kubyumvaho ariko ari ikibazo iyi myumvire y'aba bayobozi bamwe abaturage bakarira bakavuga bati ni mudufashe iki mudufungurira umupaka dukeneye guhahirana n'abaturanyi dukeneye kugendana nabo kuko biradufasha niba umuturage utuye ku mupaka atemererwa kuba ibyo yejeje abisangira n'abatuye hakurya y'umupaka we bikaba ngombwa ko biri bugere ku wundi muturage uri ku wundi mupaka birenze kapitale cyangwa se umurwa mukuru w'igihugu birumvikana yuko ari ikibazo gikomeye hanyuma dukomeza n'ikiganiro cyacu reka turebere hamwe noneho rero honorable mediatrice ndagira ngo adufashe ku kintu kijyanye n'isano noneho y'abanyafurika isano y'ubunyafurika umuntu ashobora kubyumva akavuga se ubundi mfitanye irihe sano n'umunyafurika yepfo ejo bundi twabonye u Rwanda koko Dr. yarabigarutseho wohereza ingabo 1,000 muri Mozambique kugira ngo zijye gutanga umusada mu kugarura amahoro nyuma y'abaturage bakuye mu byabo nubwo nabyo byateje ikibazo ariko baravuga bati twebwe nta kibazo wari u Rwanda ruti twe nta kibazo muturanye yatwiyambaje tuza kumutabara nk'uko n'ubundi byari bisanzwe ubundi sano abanyafurika bakuriye kugirana cyangwa iri hagati yabo ni iyihe ese biriya by'u Rwanda rwakoze bikwiye gutanga irihe somo niho byagoranye kubisobanura ariko nk'umunyarwanda uyu munsi turimo twarenze hahandi hatugejeje habi kuri jenoside noneho tukaza kubona ubuyobozi bwizera ariko avuga dupfa bwo gutuma abanyarwanda bongera kuba abanyarwanda tukarenga ya moko tukarenga byari byose byatandukanyaga tugashyira niba umuntu utuye Afurika wese yarebaga urwo rugero rwacu nk'ukuntu twe twazamutse aho hantu tukava mu macakubiri twabayemo imyaka n'imyaka ariko twangiza katugeza kuri jenoside abantu
barangiza kandi tukagira ubuyobozi bwiza kuri uyu munsi isi yose cyangwa se abanyafurika bamwe baza kuratu u Rwanda mukora gute byakorohera rero umuntu wese wareba isomo ry'u Rwanda uko abanyarwanda bagiye basohoka amacakubiri harimo umunsi bakaba barimo kubaka u Rwanda bahaye agaciro ubunyarwanda niko navuga ngo noneho iyo sa kuko twarabwiza abanyarwanda tubona ko nta kindi kintu cyatuma kubaka u Rwanda rwacu uretse kumva iyo sano rusange ku banyarwanda abanyafurika rero nabo iyo sano bafitanye bakagombye kumva ngo turenge imipaka y'ibihugu turenge ayo moko cyangwa se ibyo ya mipaka abazungu badushyiriyeho turebe ni igiki cyaduhuza inyungu nshobora kuba ngufiteho nawe ufiteho yaba iyihe twaba dusangiye iki twumve mbere na mbere ko dusangiye umugabane witwa Afurika uwo mugabane witwa Afurika dutuyeho dufiteho ibiduhuza ibyo biduhuza hari indi mimwe basobanute nyine ku mugani ko bamwe baba bavuga icyo giswayire ntabane n'igihugu bakatwara igihugu baturanye basangiye urwo rurimi bakaba batashobora guhura guhuza imikoranire n'imihahirane aho ugasanga ahahirana n'umunyaburayi cyangwa se n'umunyamerika aho ngaho rero abanyafurika bakwiriye kureba ngo ariko ni igiki kiduhuza iyo sano dufitanye ni sano ya mbere n'ubunyafurika umugabane witwa Afurika y'Afurika bisanze turi muri uwo mugabane hanyuma hari ukuntu yanyiriwe twamye tugenderanira kwamye duharahanira mbese bamwe baturuka amajyaruguru abandi bakajya amajyepfo bagahahira hanyuma nyuma haza nyine ubwo kandi twakoze tuvuga ngo mwebwe dore tubashyireho imipaka ntuzongere kuva muri Congo wambuka ujya mu Rwanda kandi usanga n'uburyo banayiciye usanga hari n'abanyarwanda cyangwa se bisanze bari muri icyo gihugu babaciriyeho imipaka cyane badushaka izo kumva icyo nagarutse mbisana abanyafurika bafitanye ya mbere bagomba kumva kuvuga ngo basangiye umugabane none se abanyamerika ko badashwana mu bihugu byabo abanyaburayi se ko badashwana mu bihugu byabo ko bashyizeho union européenne umugabane nako ubumwe umuryango w'ubumwe bw'uburayi bakubahana bakagira amategeko bakagira ibyo bahuriyeho igihugu kimwe bakamenya ibyo bagomba ibyo basangiye nk'umugabane wabo rero numvaga igasano y'abanyafurika naho bagomba kumvira yego rwose tukana buri gihugu cyose niba ikintu nyine kirimo kumbaza tumuganire nuko ukuntu njye mbyumva nk'umunyarwanda ukuntu twe tubyumva umunyarwanda ukuntu dufata ndi umunyarwanda dufata ndi umunyarwanda niba umunyafurika yava ngo ndi umunyafurika ntakomeze kwiyumva ngo n'umunyafurika uri muri diaspora uri hanze akaba ati mfite umugabane wanjye navutsemo ngiye guhahayo ariko ihaho ryanjye kuki ntafungura konti ngo nintahembwa umushahara wanjye ujya muri Afurika ndi ari umushinga ashaka gukora kuki nta mafaranga afite kuki njya kwinvestisa i Burayi kuki ntajya guteza imbere Afurika yanjye mu ishuri abana nibyo kuko abanyeshuri uyu munsi twese tujya guhaha ubwenge tukajya hanze ukiga ariko bakakubwira ngo ariko turabona uri umuhanga gumina gusa tuguha akazi muri uru ruganda rwacu kandi igihugu cyakoherejeyo ujya kujya kwiga uhabwa ubwenge cyangwa ukazaho amafaranga kagaciro k'igihugu cyawe kagaciro ka Afurika genda uhahingira uhabwa ubwenge ntugaruka kuti uhangayikishwa na Afurika nanjye ngiye guteza imbere Afurika yanjye ntabwo ngahugereye numva umunyafurika wese iyo sano afitanye n'umugabane we abanyafurika batuye uwo mugabane wabo bakavuga ngo ishyaka tugiye kugirira Afurika byaba ndetse dushaka hanze mbese ari amashuri n'abasuzuma dushobora gushaka uko twakora investiment tukayashinga aha ngaha ariko turi kubanda kaminuza tumaze kuzikura nyine zikaza uburyo bakavomera mu gihugu cy'isagara bavuye muri gabo igihugu cyabo cyoheje kuza kwiga mu Rwanda ni politikanizmu igihugu cya gabo cyari gihe kitwohereza abana hanze twamaze kumva ko mu Rwanda
ateye imbere mu byerekeranye no kwigisha muri za kaminuza akanabariga ku Cyongereza ngira ngo nacyo buriya barimo gushakisha cyane abana baraje baza biga amezi atandatu hano biga Icyongereza hanyuma nyuma bashaka kwiga kaminuza kuko u Rwanda turarukunze bashaka gutuma leta irabafasha nuko rero hagati y'ibihugu bya Afurika nibabanze nabo ubwabo rwose twese tubanze twumve iyo sano dufitanye nk'abanyafurika ni umugabane wacu dukunda ni umugabane dukwiriye guteza imbere ni umugabane ufite potensiyalite zose opportunities zose twakagombye kubyazamo umusaruro yavugaga gukorera hamwe niyo leadership dukeneye kugira ngo ubuyobozi umuturage wese yigishwe iyo Afurikanizi kugira ngo niyo mu Rwanda twasizeho icyo ya pan African movement ni kugira ngo uyu muryango uharanira ukwigira kwa Afurika uharanira kwiteza imbere iharanira agaciro ka Afurika uyu muryango numvaga niba abanyafurika buri gihugu cyose cyagiraga iyi pan African movement kugira ngo none abo banze bigishe nk'uko twebwe n'uko twari na structure twari haye inzego ubu turashaka kugira ngo kuva no mu mudugudu umuturage wose yumve ngo pan Africanism ni iki ngo bunyafurika ni ubuhe kugira ngo igihe azaba avuye mu Rwanda agiye no hanze cyangwa se agiye ku wundi mugabane urumvaga rero ikintu cy'ubunyafurika iyo sano dufitanye nk'abanyafurika dufite umugabane wacu dukunda twagombye kumva ngo ufite ibyangombwa byose ahubwo dukorane gute kugira ngo duterane imbere ahirane ari byo bya soko rikorwa bya soko rusange twumva ko twese dukwiriye guhahirana ibihugu bigahahirana ibihugu icyo kimwe gikeneye ikindi kikaba cyagihahira kimeze kigatizwa imbere amasezerano twarayasinye ariko turebe nibwo izo mbogamizi zavaho zituma tudahahira izo pasiporo zigire iyo kugira ngo umuvugo umuryango umwe wa Afurika ushatse ko ajya kunafata na pasiporo iduhuza ugasa umunyafurika wayifata ukaba wazunguka mu bihugu ku bihugu byose bya Afurika nta mbogamizi ibyo byose rero ni ibintu mbona muri iriya agenda ya 2063 numva ibirimo byose n'ibihugu byageragezaga kubyubahiriza bakiguka muri politiki zabo byinjiramo muri gahunda z'igihugu byinjiramo noneho bagahura bashaka ko abanyafurika bagatezanya hari ubutumwa bwinshi bwagiye buza ndetse no kuri telefoni reka turebemo bubiri wenda gusa nihagira nuhamagara umwe nawe turaza kumwakira kugira ngo turebere hamwe n'ibitekerezo byabo uyagize ati mwiriweho nge mbona isano y'abanyafurika akenshi yangizwa n'abayobozi ndetse n'imiyoborere mibi ni Claude ndi mu Bugesera uyu witwa Masengesho Inosa yavuze ati mwiriwe neza ndi mu karere ka Gatsibo ndagira ngo mutubwire iyo Pan African Movement kuyijyamo bisaba iki ikora gute uyu yitwa Uwera Claudine yavuze ati icyo kiganiro ni cyiza ariko mbona abanyafurika cyane cyane kudatera imbere kwacu biterwa n'imyumvire iba iri hasi hanyuma reka ubutumwa mbusoreze kuri uyu nguyu yitwa Nyirabizeye Imana Chantal ati mwiriwe neza ndi mu karere ka Kayonza nagira ngo njyewe ntange igitekerezo cyanjye mbona hakwiriye kwigisha abanyafurika mu rwego rwo kugira ngo bahindure imyumvire yabo nsoza reka ndebe uyitwa Ange yavuze ati mwiriwe ndi mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara ndagira ngo mutubwire ese mubona byafasha iki mu gihe tucyumva yuko umwana wize neza wese yizi burayi wacuruje neza yacuruje burayi niba ibihugu bidakoranye hagati yabyo ntacyo Afurika yacu izageraho ayo nguko ni bimwe mu bitekerezo by'abanditse baciye ku buryo bwa SMS hanyuma ndagira ngo turebere hamwe wenda turimo tugenda tunagaruka ku musozo w'ikiganiro Dr. birashoboka ko hariho wenda ubushakashatsi bwagiye bukorwa twarebeye hamwe byinshi aho umuco wangijwe hangizwa iyo mipaka haza bwa bukoloni nubwo twabonye ko hari ubundi bukiriho bwo kumva yuko tumeze nk'abafite abo tubereho cyangwa se dushyira imyanzuro yabo mu bikorwa wabigarutse uvuga uti n'ubuyobozi usanga hari igihe abayobozi nabo batuyobora imyumvire yabo
bemera gukoreshwa ugasanga ubukoroni busa n'ubugikomeje mu magambo makeya mubona ari iki gisenya ubumwe bwa Afurika kikanadindiza iterambere ryayo makoze cyane magambo make gisenya ubumwe bwa Afurika n'iterambere ryayo ndebona mu stinda ndacyasubira ku myumvire imyumvire buriya abakoroni batugire nabi cyane hari ikintu kugira imyumvire yo kwiyanga imyumvire yo kumva ibyawe bikiriritse imyumvire yo kumva umuco wawe buriya n'iterambere icyo bita iterambere nabyo ubona nabyo bidasobanutse neza kuko iterambere abantu bashaka kureba mu bigo butandukanye iterambere gutandukanye n'umuco wabonaga ari iterambere iterambere gutandukanye n'umwimerere wawe so numva ahanini kiri mu myumvire numva niho n'igisubizo kiri imyumvire yo kumva ati umunyafurika ibyanjye ni byiza ibidatunganye ushobora no kugira n'ahandi bigafasha gutunganya ibyawe ariko byubakira ku byawe so numva hano rero ikintu gisenya ubumwe bwa Afurika kirahera mu mutwe cyane kurusha ahandi hose yego so dushoboye kurifomatinga guhindura imyumvire iganisha mu kwihesha agaciro imyumvire ishiganisha mu kwigira imyumvire y'abantu ijya kurishihira ku rugo ariko twebwe twahereye kure cyane urugo turaruta kandi ubu ngubu tasa nk'aho numva n'igisubizo aho kiri kirashaka gusubira kongera kwireba muri self identity na self realization abantu aho ngaho niho ni nk'uko hone bayivuze inyuma genocide ya 1994 iyo tudasubira inyuma ntabwo tuba turiho turi ariko abantu basubiye inyuma bavuga ati ariko ni iki kiduhuza ibibazo byaturutse hehe ni ubuhe bushobozi twifitemo maze mabwira ati niho twahereye tujya mu gacaca n'ubu tuba tukiri mu manza za gacaca abanyarwanda basubira mu bunzi umwimerere wabo dusubira hari n'ibyo dukoresha nyanya niyo yabyo dukoresha iriya concept y'abajyanama b'ubuzima nayo yubakiye ku muco wabo dusubira inyuma mu bintu byinshi dusubira mu itorero kugira ngo dushake za values za ndangagaciro sinumva rero icyangiza uburo ubumwe bwacu cyane ni ukwitakaza n'icyo wakongera kugura n'abanyafurika ni ukongera kwibona nk'abanyafurika ngira ngo hone bayavuze ati iyo tuvuye aha ngaha tukajya no mu bindi bihugu umuntu wakubonye kubona nk'inyarwanda cyangwa kubona iki ubanya benshi iyo uvuze ngo ni umunyafurika uravuga ati umunyafurika tuvuye hehe ati mu Rwanda kuko dufite agaciro gakomeye cyane yego ubumwe ku buryo bamwe bifuza kubivuga imbere y'uko bari kubaza kubimuka so rero numva icyo wababajije we need to go back to the basics tugomba gusubira ku isoko yacu yego namwe murakoze cyane turimo turagana ku musozo honorable twese turavuga ngo dufatanyirize hamwe twubake u Rwanda twifuza dusore neza twubake u Rwanda twifuza buri kintu cyose ubona yuko buri munyarwanda wese abavuga ati nuba ku Rwanda nifuza u Rwanda nifuza nuru akakanya umuntu dukurikiye ni iyihe Afurika yakabaye yarota ubwo Afurika twifuza yakabaye ari Afurika imeze gute hanyuma mubona ari iki gikwiriye gukorwa kugira ngo tuyigereho turimo turagenda tugana ku musozi hanyuma muraza ubwo no kutubwira hari uwari wanditse avuga ati kujya muri Pan African movement cyansaba iki naca hebwo muraza kugisorezaho
Yego. Yego. Umva rero
ibyo ngibyo byo kwiye guha gaciro abanyarwanda dukwiye guha gaciro gusubira ku isoko y'icyaduhuzaga tukareba ni ibyo bisigisigi by'ubukoloni bikiturimo ariko tukaba n'amaso kuko iyo babona dutangiye kujya ku murongo hahimbwa ibindi ibyo byose byo kuduca mu amacakubiri mu byerekeranye n'ubukungu by'ubusumbane bazana n'iki So ngayo nguko rero ubwo reka tubashimire mwebwe mwese mwari mudukurikiye nabonye ubutumwa bwanyu ni bwinshi ibibazo by'abanyafurika bibishibigiburaya ahubwo ni intege nkeya zacu mwiriwe nge mbona isano y'Afurika kenshi yangizwa n'abayobozi minini imiyoborere mibi n'ubutumwa bwinshi twagiye twakira ariko birumvikana yuko imyumvire nigomba kubanza guhinduka nkuko natwe abanyarwanda twabanje guhindura imyumvire honorable mediatrice izabiriza ndabashimiye kuba mwitabira iki kiganiro Dr. Mushayidi namwe ndabashimiye ko mwitabira kino kiganiro namwe nshuti bakunzi twabanye mwari muri mu bice bitandukanye nagiye mbona ibitekerezo byanyu mwakoze reka twizere neza yuko ubutani twongera nanone kuba muri kino kiganiro tugaruka kuri bintu byinshi bitandukanye kuri panafricanisme muzaba muri kumwe natwe kandi imyumvire ni nge nawe tugomba kubanza kuhindura bihera kuri njyewe nawe mu rwego rwo kugira ngo Afurika yose ihinduke bityo tugere kuri Afurika twifuza mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza